Alleluia. Nestasemeni contraire bonne shine manda. Alleluia. Ntabwo ryabaye ivangirwa. Alleluia. Mana ishimwe. Uyu muririmbyi rero agira gutya yuzura umwuka we. Vuga uti yari mu mwuka. Amen amen. Alleluia. Yibutse irodobari kwa Makiri. Imana yacu nishimwe. Yumvira Dubai hamwe yarari mu busambanyi, yumvira Dubai hamwe yarari mu businzi, yumvira Dubai hahandi ku mavuko. Haleluya haleluya. Aravuga uti ndira Dubai nta wundi wari kuzankunda. Haleluya amen. Aravuga uti nta wundi muntu wari buzankunda. Haleluya haleluya haleluya. Arisuganya ajya mu mwuka, aravuga uti haleluya. Aravuga uti niboneye urukundo rw'umukiza. Kandi urwo ku cyumweru ndi ku igare rwose nari ku kagare. Haleluya. Imana ishimwe. Nagiye ndimo ndajya gusenga Imana irangije impereza ubutumwa bwanyu. Haleluya. Nicaye ku igare. Haleluya. Nuko Imana impereza ubutumwa ngomba kubazanira. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Imana yarambwiye ngo mwongere mwerekere ivure. Ndabasomera ijambo yari impayemo. Mwerekere ivure musenga Imana yongere kubongerera iminsi yo kubaho. Haleluya. Nukuri niko Imana yanyibwiriye. Amen. Mwakire neza ubuhanuzi buvuye ku Uwiteka. Nge mpanura uko umwuka ntegetse. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Ndi mu bantu bakwiye kwerekera ivure. Haleluya. Amina. Yesu ashimwe. Amen. Nababwiye ngo yantumye ku ngeri zose. Haleluya haleluya. Amen. Imana nihimbazwe burundu. Haleluya. Amen. Amarira ni menshi ku bantu b'Imana. Haleluya. Ariko tubonye promosiyo yo kwerekera ivure. Tubonye promosiyo yo kwerekera ivure. Imana ishimwe. Tetala amadeni abaye menshi. Hatanzwe newine tayazo. Hatanzwe promosiyo. Twari kwerekera ivure. Twari tuzi ko iteka ryaciwe. Mana yacu nishimwe. Hari ibyo bahanuye kuri twe. Haleluya. Amen. Hari amakuba yahanuwe kuri twe. Haleluya. Amen. Ariko twumvise itangazo rivuze ni yera ati nukwerekera ivure tugata. Inshuti zose zikuvuyeho. Imana erekera ivure. Abanzi babaye benshi werekera ivure. Haleluya. Amen. Biva mu gusenga. Etalazidi binistas. Ndafashijwe. Nestasemenikowa. Haleluya. Chandole bone. Enestalava. Etitalazede. Ndaguhanuriye mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro. Hari umuhanuzi wahanuye amakuba kuri wowe. Arahanura ngo rwangura rwaye ntuzakira. Arahanura ngo wacumuye ku Mana. Imana yacu nishimwe. Ngo none dore inzu yawe igiye gutezwa cyamunara. Imana yacu nishimwe. Muri iyi minsi dufite ibigeragezo. Haleluya. Umugabo akaka keredi yajya akajya mu buraya. Data twese nanone tugarutse imbere yawe, tugira ubuntu bwo kugaruka imbere yawe. Hari benshi bifuza kuza imbere ntibabibone, ariko twebwe watugiriye impuhwe n'ibambe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turagushimiye rero, tugushimiye aka kanya waduteguriye, kandi umuteguro wawe turawunezereye papa mwiza. Tunejwe n'Imana mu mutima, imitima yacu iranezerewe. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo umuntu asenga abaganira nawe. Ubwo rero kuba turi imbere yawe tuvuganira nawe, imitima yacu iguwe neza. Umunsi umwe Dawidi aravuga ngo kwa mahema ngo umunsi umwe gusa kuba imbere yawe ngo umurutira iminsi 1000 mu mahema y'abanyabyaha. Niyo ngo ngo nubwo yaba yubakitse cyane ngo uwo munsi umwe urata papa. Uwo munsi rero Kristo turagushimiye umunsi kuba tugira ubuntu kuza imbere yawe. Dusengera dutega amatwi Mwami Imana ntabari bo kandi natwe ntabari twebwe. Mu izina rya Yesu Kristo twese tube magirirane. Mwami Imana nyiribahimana kandi nyiringabo, utwemerere iri jambo tugiye kumva ntago aryo dusengeye, ahubwo dusengeye imitima igiye kukumva. Mu izina rya Yesu Kristo uyihe gukanguka kandi uyihe Mwami Imana, uyirinde dayimoni ya kirogoya mu izina rya Yesu Kristo. Turagushimira rero kugiye gutanga no kubasozanya natwe mu izina rya Yesu. Amena. Amen. Yango rero ukumuka kuyobora dutangire gahunda y'ikiganiro cyacu uyu munsi. Murakoze.
abantu b'Imana baranzi ni kwa kundi nyine ni mama Karabo ku izina ry'umurimo ni mama Karabo. Tugiye kuririmbana umuririmbyi wa 4, tugiye kuririmbana kandi uyu muririmbyi unezeza imitima yanyu nkuko nanjye ugiye kunezeza iyanjye, unezeze mweho nimwe nawe uteguriye ibindi Imana ibiduhanye umugisha tuzamure. Niboneye urukundo rw'umukiza, urwo rukundo nirwo runezeza, afite izina ryiza uwo wankunze, n'Imana Data n'Umwana we Yesu. Nashimishijwe n'urukundo rwawe yewe Mana nawe Yesu Kristo, nashimishijwe n'urukundo rwawe yewe Mana nawe Yesu Kristo. Ndi imbere yawe ndi umwana muto, icyo nkwiriye ni ugufashwa rwose mu bintu byose, mu kubaho kwanjye mu gihe ngeragezwa muri iyi si. Nkomeza Mwami sinjya ndege nyine, umbe hafi mu rugendo rwanjye. Nkomeza Mwami sinjya ndege nyine, umbe hafi mu rugendo rwanjye. Iyo ngusabye Yesu kuzi wanjye, ubwo mba nshaka ko wamara ubwoba. Njye munyabyaha umfata unkomeze, kuko nshidikanya sinkora ibyiza, singikora ibyajyaga binezeza. Ubu nkora ibyo ntikoresha, singikora ibyajyaga binezeza. Ubu nkora ibyo nikoresha. Niboneye urukundo rw'umukiza, ari we wancunguje amaraso ye. Ayo maraso sayo mu bitungwa, n'amaraso y'Umwana wacu Kristo. Yarukiranuka mu bisi bose, ageza aho atanga ubugingo bwe. Yarukiranuka mu bisi yose, ageza aho atanga ubugingo bwe. Yarukiranuka mu bisi bose, agera aho atanga ubugingo bwe. Kiranuka mu bisi yose, ageza aho atanga ubugingo bwe. Oh haleluya! Imana yacu nishimwe. Haleluya! Nkunda kuvuga ngo ndafashijwe. Imana ishimwe. Talaze de bonne shayini ni talaze de binista semeni kontrere bonne shayini mando. Haleluya! Nkunda kuvuga ngo ndafashijwe. Imana ishimwe. Mu bana ngira mfitemo witwa turishimye, tunejejwe n'Imana mu mutima. Amena. Twavuze ko nazagaruka ku buhamya, ariko mumbabare nkavuge kano kantu kuko mvuze ngo turishimye nuko numva nishimye. Imana yacu nishimwe. Haleluya! Umunsi umwe nagiye kubyara mfite inote ya 5. Imana yacu nishimwe cyane. Haleluya! Nari mfite uwo mwinshi cyane nkajya mbanga uyu mwana nzamwita niko yabishatse. Imana ishimwe. Haleluya! Ariko noneho mbonye ukuntu Imana inkora imirimo n'ibitangaza ngeze i Masaka, mbonye ukuntu Yesu agenze neza, bikoze neza, hita mwita turishimye. Haleluya! Imana ishimwe. Hita mwita turishimye. Ndumva ntavangirwa. Haleluya! Nestasemeni kontrere bonne shayini mando. Haleluya! Ntabwo ryabaye ivangirwa. Haleluya! Imana ishimwe. Uyu muririmbyi rero agira gutya yuzura umwuka we. Vuga uti yari mu mwuka. Amen amen. Haleluya! Yibutse irodobari kwa Makiri. Imana yacu nishimwe. Yumvira Dubai hamwe yarari mu busambanyi, yumvira Dubai hamwe yarari mu businzi, yumvira Dubai hahandi ku mavuko. Haleluya haleluya! Aravuga uti ndira Dubai nta wundi wari kuzankunda. Haleluya amen! Aravuga uti nta wundi muntu wari buzankunda. Haleluya haleluya!
haleluya arisuganya ajya mu mwuka aravuga uti haleluya aravuga uti niboneye urukundo rw'umukiza kandi urwo rukundo atatankunze rukundo masenge atari buzahunde Imana yacu nishimwe rukundo ntigeze mpabwa n'ababyeyi urukundo ntahawe n'umugabo Imana ihimbazwe haleluya Imana ishimwe amen aravuga uti turishimye haleluya aravuga uti Imana yacu nishimye aravuga ngo tuneshejwe n'Imana mu mutima aravuga uti niboneye urukundo haleluya rw'umukiza haleluya amen aravuga ngo urukundo nirwo runezeza ni rw'umukiza ngo urwo rukundo nirwo runezeza arongera avuga ngo nashimishijwe haleluya amen urukundo rwawe ahimbazwe Yesu amen Imana yacu nihimba amen haleluya amen arakomeza aruduzwa haleluya ntabwo yihagazeho Imana yacu nishimye aravuga nge ndi imbere yawe aravuga ngo nge ndi imbere yawe ndi umwana mutoya ntabwo mfite imyaka 50 haleluya aremera yihindura mutoya aravuga uti hoya aravuga ngo the bonest icyo nkwiriye ni ugufashwa nawe ayazomeye Imana ngo yaziri aravuga uti ngewe ndi imbere yawe kandi kigeretseho n'umwana mutoya haleluya amen ikintu nkwiriye sinihagazeho rwose nkeneye gufashwa nawe mu bintu byose mu kubaho kwanjye arakomeza arabivuga aravuga ngo mu gihe ngeragezwa muri iyi si ngo nkomeza mwami singende njyenyine ntabwo yakomeje kwihagararaho yaravuze uti hoya papa mondo sifoketa niba mu gatero rwa Sarah zirahari mu gihe ngeragezwa mu bana rwa Sarah ntizabura mu miryango rwa Sarah ntizabura mu itorero ho birakomeye ishimwe Yesu we haleluya amina mu murimo rwose uruvunge niyo mpamvu yavuze ngo nkomeza mwami arangije aravuga ngo iyo nkusabye ko wamba hafi haleluya nkomeza mwami se haleluya singende njyenyine biragoye haleluya n'ubu navanga nkasanga satani yaneze icyo bita ibitero by'irunaka haleluya Imana yabizi ko bizabira irinda Abisiraheli ibarira maso kandi burundu Imana ishimwe cyane aravuga ngo Imana ishimwe uyu muririmbyi ndamukunze nawe ndamugukunze mu izina rya Yesu haleluya arakomeza aravuga ngo ngusabye Yesu kuzi wawe iyo nkusabye kuzi wanjye ubwo mba nshaka kwamara haleluya uteye ubwoba haleluya Imana yacu nishimye Imana ihabwe icyubahiro ngo nge munyabyaha mfata unkomeze haleluya amina munyabyaha ngo mfata unkomeze ngo kuko nshidikanya amina kuko ndashidikanya sinkora ibyiza haleluya aravuga ngo singikora ibyajyaga bineze ubu ngubu ndumva nahaguruka Imana ishimwe haleluya nukuri turakomeye kuko dufite Imana ihambaye haleluya turakomeye zone stance meni konta talaza nama yasika turakomeye mu izina rya Yesu turakomeye Imana yacu nihimbazwe kandi haleluya Imana ishimwe ndashima Imana kubw'aka kanya haleluya uwo muririmbyi yarakomeje ntabwo mubaciramo haleluya aravuga ngo niboneye urukundo rw'umukiza ariwe wacunguje amaraso ye ntabwo ari ayo data yoroye intama ntabwo ari iyo za hene z'iwacu navukiyeyo ntabwo ari za nka tarara side bene ntabwo ari rwa rukwavu twirirwa dukiniraho ntabwo ari za nkoko birirwa babaga oya ni amaraso dotaya amaraso nesitansi amaraso y'ikiyemwe y'umwana Yesu w'Imana haleluya ngo yarukiranuka amina ndishimye kubera ko amaraso yamenekewe ariko yarukiranuka mu nshimye Imana ko yankunze urwo rukundo nta wundi wari buzankunda ndahunda kubwira yera nkayibwira ni nyemerera unyikundire kuko nta wundi muntu wankunda arakunda ntago ajya harara akunda neza ubundi Yesu akunda neza ntago ajya harara nk'abisi umuntu ashobora kuguharara kubera akunda fasha abashavuye wizera ijambo rye kandi wirira abaremerewe n'ibiruhanya babwire ko Imana yabaruhura ubahumura
ubahumurize utumukiza amara agahinda none wirira ubahumurize utumukiza amara agahinda none wirira bwira Yesu byose n'inshuti yawe ibikubabaza n'ibigutera arakunda afasha abashavuye wizera ijambo rye kandi wirira arakunda afasha abashavuye wizera ijambo rye kandi wirira amena simba aleluya mwihangane simbakomeretse cyangwa kubw'umwanya wanyu cyane ndabona imbere hari abayobozi ubundi nsa nange njya nyobora amasengesho ubundi abayobozi kugira ngo bafashwe ntabwo biba byoroshye ariko ufashwa mu izina rya Yesu Imana yacu nishimwe ndi kubwira umuyobozi turi kumwe ngafashwe mu izina rya Yesu amena aleluya rero uyu munsi ntabwo ubuhamya twarabusubitse nababwiye ngo ninjye wa mugore mama Karabo n'ukuri nta kibazo ni izina ry'umurimo ni izina ry'akazi mama Karabo yabaye mama Karabo aleluya Imana yacu nihimbazwe burundu aleluya amena ku cyumweru ndi ku igare rwose nari ku kagare aleluya Imana ishimwe nagiye ndimo ndajya gusenga Imana irangije impereza ubutumwa bwanyu aleluya nicaye ku igare aleluya nuko Imana impereza ubutumwa ngomba kubazanira Imana ishimwe aleluya aleluya Imana yarambwiye ngo mwongere mwerekere ivure ndabasomera ijambo yari impayemo mwerekere ivure musenga Imana yongere kubongerera iminsi yo kubaho aleluya nukuri niko Imana yanyibwiriye amena mwakire neza ubuhanuzi buvuye ku Uwiteka nge mpanura uko umwuka ntegetse aleluya amena Imana ishimwe nge mpanuriye mu ijambo Uwiteka yarambwiye ngo nze mbwira abakobwa nze mbwira abamama nze mbwira abasore nze mbwira abagabo nze mbwire muri njye ngo nango n'umwana muto uzi gusenga Imana ngo nawe ntazasigare mbwira amahanga mbwira abakomeye n'aboroheje mbwira isi yose aleluya nyibwire ngo mwerekere ivure Imana ishimwe twagiye muri Yesaya twisomere Yesaya 38 hatubwiye ngo iki aha sorry gato Yesaya 38 Hezekiya yongerwa imyaka yo kurama amen Imana ishimwe mutwe w'ijambo ry'Imana uravuze ngo Hezekiya yongererwa imyaka yo kubaho amen muri iyo minsi Hezekiya ararwara yenda gupfa bukeye umuhanuzi Yesaya mwene Amosi aramusanga aramubwira ati Uwiteka aravuze ngo tegeka iby'inzu yawe kuko utazakira yego ahubwo ugiye gutanga nuko Hezekiya yerekera ivure atakambira Uwiteka ati ndakwinginze Uwiteka uyu munsi wibuke ko najyaga ngendera mu by'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye ngakora ibishimwa imbere yawe nuko Hezekiya ararira cyane maze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yesaya riti subirayo ubwire Hezekiya uti Uwiteka Imana ya sogokuruza Dawidi iravuze iti numvise gusenga kwawe mbona n'amarira yawe kubaho kwawe nzongeraho indi myaka 15 yego amen mwakire neza ijambo ry'Imana dushimiye haleluya amen Imana ishimwe n'igihe Hezekiya ndafashijwe amen haleluya amen ndafashijwe kuko ndi muri abo ndi mu bantu bakwiye kwerekera ivure haleluya amina Yesu ashimwe amen nababwiye ngo yantumye ku ngeri zose haleluya haleluya amen Imana nihimbazwe burundu haleluya amen amarira ni menshi ku bantu b'Imana haleluya
ariko tubonye poromosiyo yo kwerekera ivure, tubonye poromosiyo yo kwerekera ivure. Imana ishimwe. Amadeni abaye menshi, hatanzwe newine tayazo, hatanzwe poromosiyo twarihebye, kwerekera ivure, twari tuzi ko iteka ryaciweho. Mana yacu nishimwe. Hari ibyo bahanuye kuri twe, haleluya. Hari amakuba yahanuwe kuri twe, haleluya. Ariko twumvise itangazo rivuze niyera ati ni ukwerekera ivure tugatakambira. inshuti zose zikuvuyeho, Imana erekera ivure. Abanzi babaye benshi, werekera ivure. Abagukunda bamaze kukuvaho, poromosiyo. Mbere y'igihe si igihe, noneho ndabibonye kuko, haleluya. Amen. Menye neza ko mbere y'igihe atari igihe. Imana yacu nubwo yadutindije, Imana yacu ije kudutegera, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Biva mu gusenga, biva mu gusenga, biva hehewe, behewe, va hehesha, haleluya we. Biva mu gusenga, umunezero, haleluya sha. Biva hehewe, urugo rwiza sha. Biva hehesha, haleluya. Biva mu gusenga. Etalazidi binistas, nestase menikowa, shandore bone, enestalava, etitalazede. Ndaguhanuriye mu izina rya Yesu, Imana y'amahoro. Hari umuhanuzi wahanuye amakuba kuri wowe, arahanura ngo urwango urarwaye ntuzakira, arahanura ngo wacumuye ku Mana. Imana yacu nishimwe, ngo none dore inzu yawe igiye gutezwa cyamunara. Imana yacu nishimwe. Muri iyi minsi dufite ibigeragezo, haleluya. Umugabo akaka keredi, yajya akajya mu buraya, bahanuzi bagusengera bati iyi nzu rwose kuko uyu mugabo yabaye uyu mugabo wawe amafaranga ukweganye mu bagore, iyi nzu igiye gutangwa cyamunara. Ariko hoya, ntabwo itanzwe cyamunara kubera we mugore wagenze imbere y'Imana utunganye. Imana yacu nihimbazwe. Nje guhanura ngo noneho, haleluya, haleluya. Uwiteka Imana aravuze ngo baho kuko ariyo bivuze. Dotaya menigererevo, talazini stase menikonta. Haleluya. Nuko ngo Hezekiya, ariko Mana we, none sumpaguruke cyangwa umye nica. Hoya nta kintu bitwaye, ufashwe kubyumva. Imana yacu nabyo biremewe, haguruka. Haleluya, haleluya. Amen. Imana yacu nishimwe. Imana yacu nishimwe. Ngiye kuguhereza abagabo babiri bagiye berekera ivure, ibyabo bikemera. Imana yacu nishimwe. Haleluya, haleluya. Amen. Samusoni yerekeye ivure, Abafilisitiya bamunogomoyemo amaso. Imana yacu nihimbazwe. Nabwira Uwiteka, aramwinginga ngo papa, ibuka igihe yango Abafilisitiya, ibutsa Imana ngakubita Abafilisitiya umusaya w'indogobe ngo barapfa barashira. Mana we, abagabo barasenyutse, abagabo izina rya Yesu, ngwino usa n'imitima yamaze gutenguka. Izina rya Yesu, ngwino n'ingoma y'amahoro. Izina rya Yesu, ngaho nukomeze Kristo, genda mu bana bawe. Izina rya Yesu, tukomeje gusenga na Samuel avuga, uri inshuti nziza, ushobora ibintu byose, ntacyo kikunanira. Ahantu wageze ibintu birahinduka. Wigeze wagera ku mugabo witwa Morodekayi, uhageze biramenyekana.